Icyo ntabwo ari ugusambana no kureba umugeni wawe nuko twamaze kubana. Nose uza numenya ko harimo ikibazo se mwamaze kubana. Muzasenya se. Ugomba kubikora mbere ukumvaho shani bwo bunyamuki. Nose ko namukunze niyo nasanga ari umuhungu twabana. Ugiye kubana cyangwa nzakumvirisha. Pareka kanzuye mu nzu amasaha no kugenda ariko tuba tugana ibintu by'abagabo nta kubibwira abagore bro ero mushaka gusaba imbabazi nuko ari amakosa nakoze rwose angwiririye abifite mu nuruhare kame kuko kure kuno twatandukanye ebantu tugiye gufatana mu mashati ni ikinanga refresh bura nago nabikunze Calvin ari command erura umbwire ngo urashaka imbazi ziki kuko ngiye ibintu ni murambwira sindamenya reality yabyo ngo nibiki umva rero mu ngwati yanzu yacu narayitabanze kuri bank bangurije miliyoni 15 bamaze kuguriza miliyoni 15 ndagenda nishyura imyenda narindi mu 6 zirarangira zivaho sigara ni 9 ndizi 9 ngura isambu naguze isambu ari komisiyoneri bandangiye isambu iri ku ntebe y'ingo naguze amasambu ya miliyoni 7 sigara ni 2 none nyoka ikunyaka amafaranga y'ubucuruzi ndi kumwe imwe na 500 akayanga urumva izo miliyoni 2 twazimaze iki ngira inama nawe I said, break on was a car. I chavuga na nafia. My nafia travuga na buri munsi ndetse. Subgurumva ubwo tutavuganye. Hanavugana nandi. Turavugana cyane kabisa. Umva rero James. Urakuze urabibona nawe. Ntumbaze ikibazo cy'amadeni. Kuko amadeni buri wese yagira deni. Nubatse iminzu. Hari abona ari hiya mashuri. Nawe urimo. Yewe na Jane mushiki wawe. Kumaze ngo madeni rero ngo uri nishura gikino cyo ndo wambira ngo kunyishura deni se sinchingano zawe eh siyo mpamvu se ayo madeni nyine narayishyuye kubera ko nari naragurijwe n'abantu kugira ngo mwige narayabasubije rero niyo mpamvu zishije tuzagiye mese bro n'ugiye kuzasimbura tanya cyangwa uzisubiza badeni inde sabwe ko natandukanye na tanya kandi amusenzeye nibyo ngo ibyo tuzapfa tangi ibyo nibyo dora tangi ibyo suri kumbaza nibiki urabishakira iki calm down bro umva boga nkubwiza ukuri nta biri tutongera gupfubuza nagabanye imizinya tuganira ariko ese cyandakariye mu nakubwiye ngo ndashaka kumenya ukuri sizi ibindi kurashaka kunshisha hirya hino ushaka ngo umbwire ngo uri kunsaba imbabazi ziki sano kunyishura deni wanyishura ishuri papa uko ntabwo nigaga ku madeni sibyo reka tubireke wowe unyibwirire miliyoni 2 nsigaje tuzikoze iki tuzikoreshe dute none nimba mama kubwira ngo yamaze mu bucuruzi ukabuze uko ubucuruzi ari inyungu z'umuryango wacu twese wayamuhaye ndamuyimwe na 500 nange niko nakubwira ngo ashake 2 500 siri kwabika ngo yamaze iki okay bro calm down I'm gonna tell you the whole story. Gusa wihangane kuko biri bukugore kubyakira no kubyihangane. Umva bro. Niba ari ibintu biza kumbabaza cyane. Kanshingura umutima. Please ndakwinginze. Nshaka kubyumva mu matwi yanjye. Byaba byiza ubyihoreye. Umva James, icyo ngamije ni iki ngiki? No kugira ngo mbereke amasaziro yanyu cyangwa se uburyo muzabaho kuko ngiyewe ndi kugenda ndi gusaza ejeje ubu ntago muzaba ndi kumwe namwe inzu namaze kuyikodesha andi mafaranga naguze isambu iriya ku ntebe y'ingwe asigaye ntayo ngayo nureba nabi nutumvisha nyoko ibyo ndi kumubwira namushiki wawe ngo mubyumvikane no byose mubyumve bazabateza icyamunara ibintu byanyu mwangare tonyo taza kwifata ukundi cyaje twarahuye mu mujyi uramfasha guha kuko ntari nzaho aho ndi buge ujya kunyereka
ahantu agomba kugura biriya bintu nari nkeneye. Ariko nifuzaga yuko umpa igihe gito, ntacyo niyo yaba iminota icumi. Nicyo cyanzanye nakwitabye, nta kibazo. Njye nzaba ntakiri kumwe nawe. Ntabwo wowe duteye intera ubwoba papa. Ntabwo ngutera ubwoba, ndakubwiza ukuri. Nta, uri no kuza gutyo nkubiteye ibyo bintu, ntunambaje ngo mwana wanjye warumaze iminsi hehe. Hashize amezi arenga atanu ntavugana nawe, tutabonana, ibyo ntumbaje. Ibyo nari kuza kubigeraho. None se urabigeraho gute nimba utanyeretse urukundo, ko mfite urukundo rukumbwira ibyo bundi ngo bimarire iki? Sasa ndifuza ko tuganira kandi ukambwije ukuri. Ngo iki? Tuganira iki ko yagize umuntu wadanje? Ndumva ntabwo nabona tuganira. Wamfasha? Ukambwira umuntu wakuntumyeho? Urumva icyo ushaka ko tuganira se? Ya, ndashaka kumenya umuntu wakuntumyeho. Umva, umuze wamenya igihe nikigera. Ubu ntabwo icyo gihe cyagenewe n'ikindi kintu waje ngo tuganire. Ya, niyo mpamvu nakwitabye, wambwira nta kibazo. Gusa mfite igihe gitoya, hari umuntu dufitanye gahunda ya saa kumi n'imwe kandi ngomba kuhagera ku gihe. Tony, abakobwa baza mu bafite inshingano nyinshi. Nanjye ubwanjye ntabwo ni blaming. You know this? Duhura. Nakubeshya nakugira crush. Sinzi niba ari crush cyangwa ari urukundo, gusa kiri hagati kuri ibyo. None se, uri satani cyangwa uri daimoni? Ubwo nkubwire, ntabwo ndi umuzimu. Cya kabiri, ntabwo ndi daimoni. Ndi marayika, ugenda inyenyeri itamurika. Ntambwira ngo uzangu ngo tuzangara. Ntabwo nakwemera ko mbanzimbwire n'ubwo mbanze nkubwire. Ntabwo wowe papa, njye nkubwire. Nta n'igihe nigeze numvikana nawe neza ngo twicare nk'umubyeyi n'umwana. Ariko ubu umaze gukura. Ni kuno kubona njye uje gutya. Nabibonye ko nta kindi ushaka. Ndakuzi. Uri kubona nshaka iki? Ndakuzi, buriya icyo ushaka ni amafaranga. Niba nawe iyo afite hari ikibazo se? Ngo ni marayika. Marayika, nicyo utumva. Ugendana n'inyenyeri itamurika. Nyine ntabwo imurika tu. Wumva gushaka ko uyibona? Joe. Uzirikane ko inkozi z'ibibi zizahana. Reka. Kandi mu bakora nabi. Ndabona ndi uwa mbere. Ngewe Joe. Kandi ikindi, urimo kwihemukira. Nanjye ubwanjye utansize. Ngewe Joe nihemukira. Ahubwo ndashaka kubw'igihe umpaye aka kanya, umpe kirekire mbashe gusobanukirwa icyo ari cyo hagati ya crush n'urukundo. Duba biba byiza ariko agiye hava mu rukundo. Hanyuma se Ede, ubwo urumva ushaka kugera ku cya gatatu? Urakodesheje mama najye kwa munkodeshana. Reka mubwize ukuri, ntabwo nafata mama na mushiki wanjye ngo dushogoshere ngo turagiye tujye kwa mu nzu ziciriritse. Hari uko twakuze, iriya nzu nkubwize ukuri ntabwo tuyivamo, nta n'undi muntu urayijyamo. Nimba ari ibyo, ugende ufate iyo mirima yawe ugurishe, nimba ari amafaranga ushaka, ariko nkubwize ukuri ntagira nzu twayivamo. Oya, byumve, inzu ntabyo nayikodeshe ku 600,000 ku kwezi. 600,000. Noneho rero nabakodeshereza iya 300,000 iciriritse mujya murabamo. Iciriritse. Unabivuze neza. None ndangiza mfate mama wanjye mu mutwe ngo tumutware mu nzu iciriritse. Nyine kugira ngo dukemure ibibazo. Nawe ugende uyibemo. Tony, mu by'ukuri iyo turi abroad tuba tumeze nk'abapagasi. Nakubeshya nta mukobwa nkunda cyangwa dukundana afite, mbese nta mukobwa proje. Bibaye byiza wa mukobwa proje irambye. Muri make byanshimisha. Urimo kwihemukira cyane, uzikane ko inkozi z'ibibi zizahanwa. Nawe utisize, nawe uri kwihemukira. Njye tu nihemukira. Ndi kwihemukira gute se? Ngansobanurire. Mbabwire. Nta mwari umeze nkawe
nk'umukobwa ugaragara ku bwiza bwo mu maso wakagize urugome nk'ubw'inzoka uzi ko umeze nk'umuntu uri kumwe n'inzoka mu nzu umva rero kandi njyewe ndanda nta muntu mvugiramo nta n'umvuguruza niba ufite ibitekerezo nk'ibya mama wawe ntushobora kumvuguruza ntushobora kunkura ku izima ni uko bimeze ahubwo niba umeze nka nyoko umeze nka nyoko usubire iyo wabaga ariko papa roha ibyo byari ibya kera usubire iyo wabaga ibyo byari ibya kera abona mu rwanda ni ukumvikana ku muryango none se iyo mpamvu nagushatse kugira ngo ngenda kubwiza ukuri ntabwo waje kunshaka ngo twumvikane ntabwo waje kumenyesha ibyo wamaze gukora nimba waramaze gufata ibihumbi 600 ukaba ugiye kudukodesha inzu y'ibihumbi 300 nakubwiza ukuri njyewe iriya nzu nta turavamo noneho weho data nanjye turahangana banza wumve ntabyo umbwira umufaransa yaravuze ngo l'état passé ne revient jamais mvuga ngo igihe cyashyize ntikigaruka amafaranga namaze kuyafata niyo mpamvu rero nanjye icyo nkubwira cyo papa icyo nkubwira ntabwo nshaka kugiye gihita nyamara nimurangara ntabwo nshaka kugiye gihita ngo tuve mu nzu ngo tuzicuze twavuyemo ntayo tuvamo nimurangara iranzu barateza cyangwa ibyo birakureba ntayo bateza cyamunara nta niyo tuvamo undi nzoka meze nk'umuntu uri kumwe n'inzoka mu nzu iryana usanze mu nzu harimo inzoka rero wabimenye urayica mbere yo kwikurya wumvishe yewe urayica mbere yo kwikurya cyane sasa ni nta mutima mfite wo kumena amaraso icyo cyari imana yo kuzakimbaraho nta ikosa ryo kumena amaraso nabikora ariko uri inzoka ndi inzoka imara iri kurya kuko udashaka kumena amaraso ntongere no kunsakuriza kwanza ndamubwire uwagutumye yabuze uwo atuma kuko yatumyishije itagira ubwenge icyo ushaka kugeraho ntabwo wakigeraho ntwara gutyo umeze gutyo neva toni urabona ikaritsiye yose kuva ku muhanda wo haruguru kugera kuri ya kaburimbo yo hepfo yo mu kiraro hawuze ikiyovu cy'abakene uriya mudugudu hari n'uwa papa kandi uretse n'ibyo nanjye mfite ubushobozi bwanjye wamfasha nkaguhindura ubuzima aha naha nahise ntabwo iyo hano hirya gato mwana mwana aho kugira ngo iyi nkuru uzayumva n'undi muntu reka ngire mbikwibwire si byo mu nda y'umuntu harimo umuntu sinzi aho nahera mbikubwira ariko mwana nagize ntya yamara na mushuti wawe none harimo akantu to so what Tony think about it ndakubwira ku bijyanye n'amafaranga mfite amafaranga my family afite amafaranga urashaka umugabo ugiye kujyana muri ghetto ahubwo tukiri aho ndavugana na Jamal ejo ugenda guhereza iriya nzu iri Kimihurura no thank you umva nkubwire mundinjije ngo haya amasaha 28 ndetse no kuba injije uriho cyane ndinjije cyane okay ni byiza ko nzi nk'injije atari ko nteye aho masaha ubwo ndumva ngo waya menshi uraguha 12 kugira ngo ubone ubujiji bwanjye wo kugarukira n'ubu utarabikora buri kimwe cyawe cyose kirari nyishyire hasi ubujiji bwanjye hanyuma ubu buntu n'isoni idi no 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 hayo se no nkubwiye ibintu birimo amafaranga sopiti gusa tenkiyu nagushimiye niba ari icyo wanumijeho ya dani tenkiyu so maci no toni risani toni mani avuga mu nshuti wanjye nde afya se inshuti wanjye nzi afya cyangwa n'undi muntu ushaka kumbwira mwana ntabwo ari afya nakubeshye nabonanye na Tania none ubu Tania atwite umwana wanjye mwana
Urambwira ngo Tanya atwite inda yawe. Inda yawe ubu uhagaze imbere yanjye. Ejo bundi karimo karambeshya ngo nagatenda. Kumbe nibi nibyo nibyo mwimwisemo. Ibyahindi byanjye nisanze mu nshuti ukanaryamanye na Tanya ariko mbabarira. Ariko ubundi ikintu ushaka ko nkukorera ni ikihe? Ni iki ushaka ko nkora? None se uciye bugufi ibintu bitanu byonyine ibi rimwe kabiri gusa tukane gatanu nubikora ndatunze. Calm down. I'm gonna tell you a whole story. Uko byagenze ni kugubise. Calm down. Ngiye kukubwiza ukuri ariko kurakubabaza wihanganye kubyakira no kubyumva. Ni gutyo twagiye.